babakunzi ba APR cyangwa se n'undi musportif wese wakwiha wakumva nyina ashaka kugusha imyenda ya APR akakorana n'urugo ruganda ariko afite uburenganzira bw'ikipe akaza bagakora amashopi Kigali abafana ba APR champion kazaje gutangira bafite imyambaro ameze nk'ikipe ahongira ngo ruvuga ngo utararengaho twafata twatanga nk'urugero kuko ni bimwe mu bintu byinjiriza ekipe uno mwaka wabonye ko ni bwo bwa mbere tubonye ekipe ubwo ni mukeba wa APR no tuzo kuba tugarukaho ubonye ko batanyiranye gahunda yari y'imyambaro 2018 kandi nuvuga ngo ayo mafaranga abantu baguriye imyambaro harimo pourcentage zijya muri ekipe urundi rugero rwiza ekipe ya Yanga wabonye ko banyuze mu babashatse abakorespondant hano mu Rwanda bamaze ibyumweru hafi bibiri baratangiye iyo campaign abantu ama group agiye atandukanye ya WhatsApp bagiye bakora amaliste abantu bakiyandika na sizes z'umuntu yambara so nuvuga ngo Yanga baragera uno munsi nibo baza kugera hano mu Rwanda bafite niyo myambaro iyo myambaro ko nuvuga ngo yaje iturutse mu mashop ya Yanga nuvuga ngo shop barumvikana nuvuga ngo twakoze imyenda 100,000 wewe wakoze imyenda 100,000 wamwumvikanye muri mu mafaranga azavamo pourcentage ijya muri equipe niba ari 10% niba ari 20% pourcentage si ngombwa ngo tuvuge ngo pourcentage ntabwo twabwira afande wo muri RDF ngo jya mu Bushinwa gukora contact nawe ibyo nibyagarutse icyo bagomba gukora bararansa isoko APR Football Club irahamagara abantu bose bafite ububasha kuza gupiganira isoko ryo kuza imyambaro 5,000 bya APR Football Club bigenewe abafana yamara kwagera bagatanga bid kavuga ati nzabazana imyenda ya karitini umupira umwe nzawutangira ya nayo hanyuma ekipe izasigarana 20,000 tuvuge bitatu ku mwambaro njyewe nzahitangira 15,000 bitatu bigiye muri ekipe 12 bibe ibyanjye ubwo nyiri ugucuruza ni APR izaba yamuhaye isoko we n'ahantu bizabihuriye rero uruvuyanga ibyo twavugaga urumva ko afande yavuze ngo abo bantu ni kwamagana ariko nuvuga ngo icyo yagisubizaga umunyamakuru wakimubajije ariko nuvuga ngo APR nayo igomba gutera iyo ntambwe nkuko kwezi yarivuze niba aramuka bashyizeho iyo tenda ubakayishya nyine nkuko uri kuri website yawe niho bakabaye batera iyo ntambwe ya mbere kugira ngo banahamagarire abo bantu babashoramari bashaka kuba bakoresha iyo myenda kuko ibi ni ibintu bikenewe ndetse naho turimo twerekeza n'isi turimo ya iri mu buryo bwa digitali nuko amakipe yungukira kuri ibyo bintu bivuga ngo bashobora no kongeramo ikintu kivuga ngo mukorane n'uruganda tuzanira imyenda abakinnyi bambaye niba ari kapa turashaka imyenda ya kapa kuko nyine umufana agomba kwambara ibisa n'iby'umukino exactly turashaka nyine umuntu ufite capacity yo kujya kugura umwenda muri muri kapa akaba ariwe azaza kugurisha kugira ngo hataza umuntu azane Adidas undi ngo azane Nike usanga bigira ikibazo hagati y'uruganda rukorera ikipe abakinnyi n'ibikorwa by'abafana cyangwa se binagonganishe abantu bamwe umwe avuga ngo ngiye nitwa Gatera ngo mfite iduka undi ngo nitwaga Kuba ngo mfite iduka ngo nimuze mu iduka ryanyu undi mu iduka ryanyu ugasanga abantu bambaye imyambaro y'umweru n'umukara bamwe imirongo iramanukano abandi imirongo iramanuka mu nda ugasanga ntabwo bisa ubwo rero ni ekipe yo kuhereza umurongo iyo ntabwo ari ikindi ni ukuransa isoko no guhereza umuntu amasezerano avuga ati ariko tuzanye bavuzeho ni nyinshi rubihangana nyina twihutisha nyine icyo ni kimwe rero mu byo bavuzeho yagarutseho kandi anemera anabisabira n'imbabazi abakunzi b'ikipe ya APR avuga yuko kiri mu bintu biri kuri lisite yo gukosorwa mu buryo bwihuse ikintu ubwo nahereye ku bintu nyine yemera nka APR nyine bataranuza bafite intege nkeya ikintu ni ikijyanye na communication uburyo amakuru atangwa muri APR icyo nacyo rwose ni ikintu APR gishinjwa mu myaka myinshi kandi gikomeye iki ngiki afande yaracyemeye aravuga ati mu bintu dufitemo intege nkeya ni ikintu kijyanye na social media platforms z'ikipe ya APR ati ibyo turabyemera kandi turimo turagikosora dushyiramo imbaraga n'umuntu wese ufite ibitekerezo yaduha turabyakira ariko ngira ngo nibagirwe ko ntuce kuri poe yavuze watanga urugero kuri mukeba uburyo abikora aravuga ati nibyo nagiye kugeraho aravuga ati nk'ubu ngubu murebe ibyo bagenzi bacu ntabwo yawe yavuze mukeba nk'ubu ngubu murebe urwego bagenzi bacu bagezeho bagiye muri Libya ariko turasa nkaho turi kumwe nabo ati niba mwabibonye neza umuntu wabakiriye mu Misiri
Ni koroneri. Tugomba kwamiriyora kushyiramo imbaraga kimwe mu bintu ruvuyanga nakubwira APR Football Club n'ubuyobozi bukuru bwa RDF guhita muri leta na Colonel Richard bahisemo neza uyu mugabo ari very smart reka tumuhigihe rwose tumuhigihe kuko niba urumva erega Lorenzo haraho byageze niyo press conference nini nabe tukabanje kunenga no buryo itumirwa ariko tunavuye no kunenga uburyo itumirwa hari igihe cyageze no press conference kabura completely ugasanga itangazamakuru riravuga bagasubiriza ku kibuga bazanye ibyapa biturutse mu bafana Adiri yageze gushyana gutya twe turi kumwe na Adiri bakabizana mu byapa kavuga ati kamembe abantu bari mwihangana bari ariko no gukora press conference no kwemera ibyo barimo bagenda bakora points of improvement ni ikintu gikomeye cyane muri APR byerekana ko hari intambwe imiraterwa imbere izo mpinduka zizaba byiza dukomeza so ikindi bamubaje ni kuri Adil ndumva yarakibajwe na Romario ati Adil afande ibyanyu na Adil byararangiye aravuga ati Adil twaramutsinze arajurira muri make rero ubujurire nibwo dutegereje ubujurire ariko biraho gutyo ntabwo birashirayo nkayamenya urumva Adil baramugaritse nibyo yagishubijeho twaramutsinze arajurira ubwo rero Adil yaragaritse twese twarajuriye reka tuzarindire ubwo twongere dusubire mu manza ntabwo Adil buriya ajya kubura na APR abura niki baramurwaje nta kintu afite ngo ntashirayo ngo ni nk'uruvire icyo ni kuri Adil yakoze rwose nibyo ngibyo reka nihute ngere ku bakozi ba APR bafunze bafunze kuko nacyo yarakibajijwe kandi ntabwo twakirenze ingohe ni bande hafunzwe Major Dr Ernest hafunzwe Jean Paul Major hafunzwe uwo yari team manager geranye nubwo gituse navuga nishimwe bari bafite Dr yari umuganga wa APR Major w'impuhwe yari team manager hafunzwe rero na Mupenzi Eto yego warushinzwe kugurisha muri APR afandre bati kuko baramubajije bati cyangwa se twaramubajije ngo ko bafunzwe kandi nta official statement mwatanze nka club avuga ati none se official statement mwari mukeneye ni iyihe irenze gufungwa sinumva ngiye gufungwa niyo statement iyo niyo official statement murumva arangije avuga ati yes biri barafunze ati kandi ibyo bafungiye biri mu byo perezida wa repubulika aherutse kuvuga bijyanye n'amarozi ibyo rero biri mu ndangagaciro twebwe tutemera nk'ikipe y'ingabo z'igihugu murumva ati hari nibyo numvise hamwe bavuga mu bavuga ibitangazamakuru atavuga ngo ntago bafunzwe n'ubuyobozi bwa APR ariko baribeshya ati none se bafunzwe nande ati singe bafunze kuko se ntakageze no muri ikipe ariko se niba batarafunzwe n'ubuyobozi bwa APR bafunzwe nande tikije mwavuze mwaribeshye ati nta kintu byinshi yigeze abivuga ngo ajye muri detail ariko yaravuze ati reka tubiharire ubutabera byabakurikiranwa ntabwo nta comment babikozeho urumva ati ibyo numvise ngo bindi ngo mwagiyemo bagiriza mu buvuga ngo ibyo kurya ngo n'ibikiri ibyo kunywa ati njye ntabyo nzi ati ariko mumenye ko bafunzwe kandi bafunzwe no impamvu bafunzwe ngenzi wacu Ephraim tumwe credit urubanza yararusomye rwose Ephraim Kayiranga ariko ruvuya wenda ukiri kuri iyo ngingo nubwo chairman wa APRFC ya challenge nza abanyamakuru akavuga ati statement indi mwashakaga ni iyi uretse kwa bafunzwe ntabwo ngewe mbyumva kimwe nawe kuri iyo ngingo kubera ko niba Mason Greenwood yatawe muri yombi Man United nifatiye ya mbere ikavuga ngo kinyi wacu Mason Greenwood arimo arakurikiranwa n'ubutabera ha comment turi bikoreho kugira ngo wenda bizagira APRFC nta kintu nk'icyo yigeze ikora
abakozi bawe batawe muri yombi umunyamakuru ushoboye kuzana inkuru akayivuga bikitwa ibihuha ndetse byatangiye byitwa ibihuha cyane n'abantu babihakanye aravuga ati bafungiye wowe warababonye aho bafungiye nta muntu ugeze umenya ko wafungiwe APRFC ntigeze ikora comment n'imwe kugeza ku munsi w'ejo none kwango statement yagombaga none se tuzi kuva ryari ko bafunzwe se ibyavugwaga byitwaga ibiba kubera ko nta kintu APRFC igeze ibivuga akabya muri APR ntabwo wabimenya uwo bita Eto uzi icyo yarashinzwe muri APR yarashinzwe kugura no kugurisha abakinnyi na appointment leta appointment yes icyo kintu nyine urumva icyo kintu niba umuntu wo muri APR umwambwiye ibintu akambwira ngo mfite amakuru ko Eto n'abayobozi bandi ba APR bafunzwe nta yindi clarification iriho ntabitangaza icyo gihe biracyari rumors kugeza APR zakorera comment niba rikavuga ngo barakurikiranwa ariko bizagenda ntibiragenda icyo gice rero ntekereza ko APR yakabaye hari statement ntoya yakoze ibyo uvuga nibyo rero kugira ngo abantu bamenye ikijya mbere kiriho izi ni ngingo eshatu na reka kuvugaho hari ingingo ya mbere ngiye kugarukaho ijyanye no twamubaje tuti bivugwa yuko abakinnyi nubwo bavuze ngo bari mu celebration zimwe ariko ntabwo bafashwe kimwe ntabwo bafashwe kimwe njyawe nanjye wakimubajije aravuga ati rero yangara kamubwiza ukuri ati kontra z'abakinnyi ibyo bintu mujye munabuceceka kontra z'abakinnyi ziba zisa namuhaye urugero ndavuga nti iyo bavuye ku myitozo bamwe barataha unataha ku irebero unataha ishyorongi na imine Nyamirambo naho kugira umunyarwanda arataha Nyamirambo umunyamahanga arataha irebero naho kugira ngo mubanze utaha Nyamirambo kuko niho munyura ngo murabanze mugatwara shayibumu wibera ku irebero mukongera umuhoro ku Nyamirambo afande abakinnyi bafashwe kimwe cyangwa ntabyuze kubera ko utabishyorongi mu buzima bwawe bwa buri munsi avuga ati ruve ati kontra z'abakinnyi si zimwe urumva ibyo ntitubigeho impaka kontra z'abakinnyi si zimwe arambwa ati ko ari mukuri wowe ufite kontra imwe niyo abakozi mukora abarangaritse nibyo nibyo byavuga nibyo Lionel Messi aravuga ati ariho kimwe na kampanye aravuga ati abakinnyi muri APR umwe adiringa kontra ukwe yego reka mathere story harusa binzu harusa imodoka amabwira kantu kamwe Senegal kugira ngo ize gukina mu Rwanda ingingo abantu ntago bari bayize Senegal yaranditse iravuga ngo muzaducumbikira muri hotel Boni Consul Butare ariko muzabanza mutwereke icyumba cya Sadio Mane uko kizaba cyubatse muzabanza mwubaka icyumba cya Sadio Mane ku rwego twifuza urimo nabyumva baravuga bati nta kibazo muduhe kondisiyo wabyumvise apana umutoza apana Yusis no Sadio Mane apana check kuyate apana Nampares Men no icyumba cya Sadio Mane muzabanza mukitwereke u Rwanda aravuga ati tuzi d'accord rurangira rurabibutsa aravuga ngo hoteli materi Boni Consul Ferwafu ibaza Senegal iraramo umukuru w'igihugu cyacu yabura hantu Sadio Mane arara ufite presidential suit akareka urumva Sadio Mane ari umunyacyubahiro kurenza perezida w'igihugu cyacu bati rwose Toyota aho ngaho turumva urumva rero wavuga ni abakinnyi nyine ubwo nari mfashe urugero rwo kugira ngo abakinnyi baba kuri level zitabwo ntabwo banganya kontra ibaze umuntu ni Balotelli arasinya kontra niba neza bambwira ati nuki n'imikino icumi nta karita y'umuhondo y'umutuku ubonye uzabona amafaranga yandi ya bonus kandi uvuga ngo urukumviye kontra ko nimeze kandi mwese muri abakinnyi abandi nawe yakavuga uti none se kukigewe nidahize imikino icumi nta karita iki mutamiye bonus ibyo rero urumva ko izo ni detaye ziri muri cause za kontra ashobora kumukesha avuga ati rero niturangiza imyitozo nta byo kungatisha amakrosi ni from ku kibuga dukore imyitozo mu nzu yanjye kandi none aperekana avuga ati mu buryo bwo kuba twari hamwe kuko yavuze ko
tukandi tukatwara ryo nayije ariwe tubanze ngo wenyemera mbone batarabize mu bitari muri koroze yiwe wenyemera bagomba kujya ute yabatse nta muntu ukorera undi muri aperi burumwe afite uko yumvikanye natwe burumwe afite prime abona bijyanye n'uburyo negosiye contrat ye Nubari nare juri yaso wakibajije. Ngora abakinyi burya gisinigeze mbibona. Ngora abakinyi abafana rimwe na rimwe bishimira bakaba amafaranga. Bakabashaka kuba amafaranga. Ngo abantu muri staff ya AP bakaza bati we ngwino. Changa haje muri vestiaire. Urumva ngo ikintu cyaragaragaye cyane cyane Nyamirambo. Afande nawe ntawe yakize ariko cyarabajijwe. Gusa gikomantira gikiza aravuga ati njewe sibyo nzi nari mbizi. Ntabwo ndabibona. Atari kose wabuze umufana kwishima mu buryo umva ashaka kwishimira umuntu ati nkeka yuko bitakabaye ikibazo niba kina hari nzabanza nganiriza abayobora abafana ndetse n'aba staff nge numva nta kibazo kirimo niba umuntu nkwishimiye nkaba nago 100% cyangwa 50% nta kibazo mbibonamo ibyo niyo bya gatatu arende yanyu musigaje ndumvise izindi yazigarutseho ariko izingenzi numvaga twagomba gusangiza abakunzi ba PL nizo ngizi cyose ndari mwebwe ugize iyo yumva nyine wenda ya ikiri muri PL umuntu yagira ngenda nyuzwe kabisa ndanyuzwe ufite icyizere ubuyobozi bwa PL cyari gisigaye kwa rukumenya ngo ese nibyo umuyobozi yavuze ibirebana na ikipe yavuze ngo tujya kugura abakinnyi b'abanyamahanga intego yacu kwari ukwegukana igikombe cy'icyo cyose yakavuze aravuga ngo uno mwaka ubadatwaye igikombe cya shampiyona bo ubuyobozi ariko yavugiraga ko rena we muyobozi yavugaga ngo nta nindi mpamvu nimwe twatanga yavuga ngo niye mpamvu yatumye twatwara igikombe cy'icyo cyose ijana ku ijana ngo abyizeye ijana ku ijana ko bazatwaye igikombe cya shampiyona kuko yaravuze ngo bine niba byaratwawe n'abakinnyi bakimbere mu gihugu abo bagitwaye bakaba bahari twarabongeremo abanyamahanga nizo batwara shampiyona ati nta n'umwe twitwaza nta n'umwe twitwaza rwose ubwo aravuga ati ariko kuri iyi mikino zirimo gukina ya CAF ati abafana nimwumve yuko ngo tugomba ngo nitujye mu matsinda ngo mwumve ngo mwakoze ibiki se ko mwazanye abanyamahanga dushobora gufata imyaka itanu tutarajyayo ariko bidakwiye ko tuzareba gukinisha abanyamahanga I like that thing ikindi yavuze ni ku mutoza kuko umutoza ngo warangije gukina match ya Gasogi yatangaje yuko ngo ataze tenere y'abakinnyi uko bazagaruka bari muri national ngo atangaza yuko ngo atarabona video ya piramide ibyo arabibajijwe abibazwa na Jado Dukuzi ngo umutoza aratangara kuri macaga soje gishuti ngo ntagaze igihe bakinnyi bagiye muri national bazagarukira ngo nta n'ubugazi nta n'arabona video ya piramide afana yaratangaye aravuga ati twebwe niba nabwo yuko dufite umukoroneri mu Misiri ubwo amashusho yaburiye ati ubwo video yaburiye he none se reka video ariko umwe batibatumye video ya piramide mwayibura urumva mwerekeye urumva ibyo si byatangajwe n'umutoza icyitwa mind game ni ikize ubu yarabizi ko uwari kubitangariza ari umunyamakuru umunyamakuru araza kuvuga ehe umunyamakuru afitanye na contact n'abantu bo mu misi umutoza we ati ubu video we mwayibura mwe abanyamakuru tuyibasabiye urumva umutoza we iyo ni mind game ati kukijyanye n'abakinnyi ariko nimwabonye ko Elmerick itsinzwe na gore ya bitatu ibintu byo bya bitatu ati kukijyanye n'abakinnyi Elmerick na match rimwe yageze itsinda ari gukinirwa hano mu Rwanda hariya no kugira ngo babwire yanga yabwire ati uje gukubikuze kwasa ikibono bono kukijyanye n'abakinnyi rero bagomba kugaruka muri APR ariko ngiye gusorezaho umutoza yaravuze ngo ntagaze tenere y'uburyo bazagaruka ariko afana yaravuze ati ni gute avuga yuko ngo ntagaze tenere y'uburyo bazagaruka kandi mbere yuko bagenda natwe ubuyobozi yaratubwiye ngo umukinnyi uzarenza ku itariki 14 ataragira muri APR sinzamukoresha ku cyumweru ntibari bahari ati abakinnyi bari bahari imyitozo ya mu gitondo bari bavuye muri national match ya amikari ya Gasogi ntabwo bagiyemo Asiri wari wavuye muri nasiyonali
Oya, apa Venezuela na gore bakaj? Oya, Venezuela na gore bakaj. Oya, apa na mabwe. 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 Oya, kubera ko urune bwo bwakinye nyuma bakinye kwa kabiri bakinye kwa kabiri arekene nibagiwe ikintu cyanye nibiciro nacyo yakibajijwe ibiciro ngo bihanitse cyane ko twaramuje te apere murakinye utangiye kwifuza mu bafana murashaka kanyenye urumva arabasiri ko ngiye muransetsa ati turi mu mupira sibyo ati se ahundi hari wangije na murinde butuvuye ko dukeneye amafaranga okay ntabwo turimo gusabiriza ariko twafa tujya gushyira biriya biciro twarebye uburemere bwa match abanyarwanda nanone bakwiriye kujya kwiga uburyo ikindi rega okay nubwo tuba tugomba kuvugira n'abanyarwanda nabo bakunze ama equipe ariko niho ibintu birimo biraganisha niba icyo kiro cy'inyama yiro tigeze kuri 5500 kera twayeguraga za 2000 avoka ni igihumbi avoka ni igihumbi mugara murimo murandi ibintu ibishimo bya mitu n'ibikigura 5500 urumva ko amafaranga cyo nuko yakiguye yakivuzeho aravuga ati ibiciro twarebye agaciro k'umukino k'umukino atari ngo kandi tugende gusohoka niba umukino rero ugura $500 ariko kumureba nabyo bigomba kuzamuka ariko n'uruvu yankigira ati nicyamunaniye avuga ngo harimo Veno no muhari yango wate. Ni mini kabuda veneno. Ni kabuda veneno. Lorenzo yarangiye. Ariko Lorenzo yarakwigaritse. Yarangiye. Lorenzo tubwire ko harimo ikindi kiri behind the scene. Eh, ba. Yesa ndamuki. Eh.